ukabibona neza ubi ikwasi byose nakoze njyawe niriho nge karabona mbese nge ko naba nariganye nako ahera mabigusa ariko babazi ko njyawe ndi mu bwoko bw'abaje ntago bane bifata namwe ukuntu ndakubaza ko kwese nk'umugeri nkabaza nka kamena karagize ngo buzajya buza ngo bucunge umugabo ngaza hari bwo burangiza kujya kubwiraga amatiku ngo ko njyewe nirwo ngo mbukubite upfa kankubwire urabeshya rubusa nta soni Mamma, but I'm not going to be. Kanso dendo cyangwa nzawawo baragenderwa havuge biki byose abagore babandirirwa bakubitagura mu muhanda ntabwo gufarirwa yambarishije n'abagize ngo aha hashatse data cyangwa mama ariko aryengenda ubwo uko byagenda kose yicara nicara haguruka maguruka ubutanzajya mugenda amanze ndebe abantu bose batwaje ne ngo yarabazengereje gusa genda biyemeraho n'inkweto mbizi dashinga ha aryengenda ariko eh natuze duturane kuko ningenda mushatse rega ntabwo zemera kuba umugabo w'inganzwa sha cyane babura amakara cyangwa imwe Reka ntago nzabyemera. Akifata ugasanga barasuzugura umuntu. Barabona umuntu bahambaye gutya. Yahegetse ingofero neza gutya barangiza bagasuzugura umuntu. Wakoze ikosiya imyaka 10 n'amisoni. Ako mana yo ari rwose nagarongo ntago nzabyihangana pe. Reka ntago reka ntago nabizi ko mbose. Ariko muri aba bazi uko maze imyaka 10 ngiye ndi kwikosa. Ese no we bwaju. Bicara yo wowe muravuga iki? Ni wowe nzabyihanganira ibice se wihanganira. Ibice bwa waramaze. I'm not going to go to the house. Onza bagomba kumenya mu gitondo nzindukira muri siporo kuva mu gitondo kugera saa 4 z'ijoro. Urumva? Ngiyanda gushya ndi kuri parade. Urumva? Akoze ajya kora nako. Zanya hakubitira ku maguru gutya cyangwa kubitira ku maguru gutya. Ese ese mfite ikibazo. Izo siporo zawe uri kujyamo za buri kanya, nayo ma siporo yawe uri kujyamo ukanga nabo abantu bamerezo yawe nabahe. Noye nanyi nako kinyubaha. Amaherezo se bavuze ko siporo ni n'ubuzima n'ingorora mubiri. Baba bashatse kuvuga iki? Ubwira bavuga. Yumva se ifite iyo ikora siporo kugira ni imbaraga, ukagira ni bitekerezo. Urumva? Bumva bwirwa bugenda ku bantu n'ubu bavuga, bumvugira ngiye no kujya kora nako. Niba ndi muri siporo gakubita umugeri. Ako mara rwose nyine naragoye. Urabizikora nje kuko byinshi. Ubundi Zambia muzambike ndetse na Zaire. Na ndabona umusikari wambaye ikanzu cyangwa ibyo ngibyo bawe yabarije. Rwako wowe urabyamukira ubu nahanga gusa uza untura y'inzuki, kabantu muragukomeza abana babone nawe biri kubiyenza muri siporo umuntu yambara ibyo ashaka kuba nambaye ikanzu isubiye ngo ibyo bibarya he ikanzu nzayambara ninda yiga nkora igisirikare njye wagenda rwose umva witashegeka aha ko mukabya mwe ntago rwura nimba ari umugabo nimba ari umugore ubu nye ntago mbize pe ah komeza aha ko nyubwo wenda se umuntu ngabura ngo wajya ni gitera kamyihorera kabisa aha ndabona magize ngo mpanga ndebe niba sangwe yaba arimo kwanje kandi ngo nshaka kubimpanga n'izindi ngo ko ngiye kuza n'icyo bitanoneho impinduka burakati ngiye kuzakoreka akantu nzakora ese sa mukono mvishe mufite umugore w'umusirikare ubwo ngo uzamushoborara reka rikasha niyo yabe Saddam Osama se cyangwa se Bin Laden ntabwo nzikanga ko nzamwihambiraho Osama se cyangwa Bin Laden mvishe no vuga ngo arabarenzira yakore ngo umugongo zero yabarenga atabarenga ahora yambaye ijipo kandi ngiye uzacunga ntabwo nzigira nimwe nambarenga niyo mpamvu azahora ari umugore wanjye wanateze kumutinya aha Sam Sam wari ubu ngo kwibirinduye ntabwo waza kudutabaza anyibirindura wese umva yashatse umusirikare ngiye ndi umusivile wenda nanjye ndi umujenta
Aha, nyamara uvuge gake yako numvishe ngagira amatwi yumva cyane. Ashobora kuba inkano ifari kutwumviriza nama guru fite. Yabyumva cyangwa atazabyumva. Kino ari kutaza kutwa n'umugore. Uko byagenda kose rero, yaza cyangwa ataza, mwo yibirindura nge simbamo. Ha, ngize amahirwe yaza, hero kunurwa mugaragoza gati. Nyamara sa munanye sinoroshye, sibyo? Kuko nanjye ubu ngubu ndeba hano gutya. Naho zo ndi umukuru defense. Aha, nimba ntari umusivi ukabiri ruko defense rero, ntago tworoshye. Nego ushaka kuranga twarurwa. Oya twamukubita rwose twarurwane. Agifatira ndumwe ko turabe ntago yatobaje. Ntago adushobora. Nzambwira umugabo ngira ngo aranshyigikira narangiza usange nawe mpinduye burere ngo sinatetse sinagize ibiki nange ndimo ndakoroga mu karu ndaje nyimugabo uraba ari yararira nuko numva nta sukari nyishirimo ika harimo nk'isukari nkayirunda mu kuko umuntu ateka akabunda mikinyo cyinshi simuntu masize kwirema uba ari nkundi ntiyahitaza ati karibu madamu mwiza umusirikare mwiza akaza kampa keya ubungubu wo kwirwa yicaye hari akubundeka ndibyo ari guhora akora I'm going to go to the defense. Biremera na kirya cyayi ndakibamenaho ubundi mbanze mbereke ko giyewe gaje n'iki kose kubarusha baraje barambona neza kanze nkwereka ahubwo oya nako nabambaye ikigwari ati nyine mbanze mbonane nabo iyo bake no kujya wende ngo ndo umuntu usanzwe reka nana kikubita no nabo ndinge nyine ta akikubitira akubita mu kase asuzuguye Suzana nyoko ahani sodi mboga ose bakubita bazure gakubitira we mbanze kare ubwana wizi kose ubundi akabata akabere ngaho se bakubita You have to go to the fence. Ariko ngenda no mukuru defense kera aho kiviremo sinongeye kurwana pe ibyo ntago mbirimo byanyu ese kuri kunyaka ndese twapanze ko ndo kugikubita ngamaga kubita murega kubitswa na se nkubi kwanukiye mu makuba ngaho se nimuga kubita murabe ukuntu kamera kamusigishije gusa ndaro kuntu zikano amaso yazishize magusa kandi soni murega kubita ba mukaso batwaganije amadege do kugaburira abazo ari soni none se nimwibeshye ko mudahaguruka agira umuntu wipeva ngwino ngwino garuka ngahipeves ipef Ndako kutubuze mu buzutu butabye twaroza se ndo bavuze ngara gukubita. Simwebwe se mwese mwatugahumwe. Ndako rudukana aho tunyaho kutuvuye kunyabuza nyirabuko. He? Hariko mugire ari kuri ya hari ibintu mujya mubasha gusuzugura. Hari nibintu burya mujya mwubahuka. Ose uko mudahaburuka ngo maze ngushwenye guriza umuntu mukugirira uburero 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 arata nk'ibire sigabire aratera mukire. Ariko ni hagira umuntu uzaga kidogo. Hagira umuntu uzaga ubundi maze njyewe mwereke neza. Hagira umuntu Nimba ndi nyaho kuna uri nyaho bawise bugeka cyangira mpare wagihunyira we. Ngigihonyera. Nyagohorwa n'amahanga akaguhongora ibyo byinyo wagira ngo ni sabyinyo we. Njyewe urabona washobora. Akusema ushaje baravuga ngo urankubita wamba bari ukamimirimo nkikorera bigahwanira musibyo Niba udashaka rero komba kubita ubu hari ikintu njya kwakoresha murakora pompage isheshano musase Wese genda zuko Kandi mwaga urazikoranye ndabacapa rero genda nango nisubiraho sinisura mukora ngaho Kandi mwe muzamuke ejo Akusuka no mugabo wawe Kandi umugabo ibiki umugabo wagiye kwikosa gatatu kabiri I'm going to go to the hospital. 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 I'
Nisanjye mama ahubwo bye.